ajatinya kuguha botike ngabazimu batazayi kwesereza ho hejuru ugatangiza miliyoni ijana ugaheru kuri mageragere uzira amadeni menshi ahubwo akavuga ngo ngewe icyo ntanga cyambere abanyemeye bose ikintu manza kubaha n'ubushobozi kwa data dufite ubutware kandi dufite niki n'ubushobozi iyo twizeye amagambo ye uko yayaduhaye ngo kumusarara haturuka ariko haleluya ntabwo ndi kubumva haleluya wahisemo nabi niba utarabanje gusaba ubushobozi ibyo uhabwa byose abakurusha ubushobozi bazabikuryana ahubwo icyo data banza kuguha angirira ubuntu nawe akugirira ubuntu akuntera iki ubushobozi uyu munsi ndavuga ubushobozi nishaka mvuga ubushobozi inshuro ijana n'icyari ariko Yesu afite ubushobozi kandi atanga ubushobozi kandi abamwemeye bose nabo abaha ubushobozi kimwe mu bidutandukanya ku isi n'ubushobozi ubu hari umuntu ufite ijambo ry'Imana utagira ubushobozi bwo kurivuga hari n'ubyara abana akabura ubushobozi bwo kubarera niyo mpamvu data we atanga ubushobozi wasenga wagira ute utagira ubushobozi bufunga amarembo y'ikuzimu bazongera wasenga ine ugasenga n'itanu ukirukana abadayimoni utagira imbaraga zikinga ikuzimu bazongera wakwiha guseka ugaseka amenyo yose akagaragara utagira imfunguzo zikinga ikuzimu uzongera urakare watura ugatura nakukenyereyeho utagira imfunguzo zikinga ikuzimu abazimu bazanaza wongera uryikomezeho waramya ugahimbaza ukabyina utagira ubushobozi bukinga ikuzimu uzakubitirwaho wabyiniye icyo data ashaka ni ukugira ngo aguhe imbaraga n'ubushobozi Ibuzima visama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umbyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbe umwami Yesu nashimwe umwami Yesu nashimwe haleluya Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu turabashimiye kandi ko mwaturuhuye gutuma tuvuga ibya Yesu nuko turuhura nta mvune irimo ahubwo tuba turuhutse iyo tubonye aho tuvuga Yesu tuba twumva turuhutse reka rero duture uyu mutwaro ugutumweho wese abajya yikoreye kaduture uyu mutwaro anya kubaha abashumba rero turabashimiye ko muduhozaho agatima kudukingurira amarembo tubibutse ko na nubu hari abantu bakirwanya ivuga butumwa ababo rero ntibarirwanya ahubwo baribereye maso mubatunga ibiganza ngo Imana ibahereze umugisha mwarakoze kadusome ijambo ry'Imana uyu mwanya wa none batuganije uko Yesu yaje yavutse yego kamvuga icyamuzanye yarazanwe n'iki ashaka ko abantu bose bakizwa ariko bamara gukizwa ntibabe udutebo tuyorivu akabakura mu buretwa bwa Satani akabaha amahoro isi itagira Yohana rimwe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo w'12
uwahageze asome. Urasoma mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguhereze umugisha utarasoma. Urawakiye. Bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ngiyipfukire Yesu yaje yikoreye. Yaje afite ubushobozi. Atazagumana wenyine. Mu isi abantu iyo bagize ubushobozi bajya bifuza kuba ibirangirira ariko bonyine, bakifuza gukomera ariko ari bo ubwabo, ndetse ku buryo iyo umuntu acuruje akabimenya neza aguhisha aho yavanye ubwo butware. Uwize nawe akaminuza aba yumva ari we wamenyekana cyane. Abakina imipira iyo umutoza afite ibanga arihisha undi mutoza kugira ngo azamutsinde. Ariko uyu Yesu uvuga bikaba afite ubushobozi ariko adashaka kutwimaho, ashaka kuduhaho akaguhaho nawe. Aleluya. Kandi n'ubushobozi bw'uburyo bubiri. Ubushobozi bwa mbere n'ubwo gusenga kugeza ijuru rikingutse. Ubushobozi bwa kabiri nubwo gusenga kugira ngo ikuzimu uhakinge. Kuko turi hagati y'amarembo abiri. Irembo rimwe ni iry'ijuru haturuka imigisha. Irindi ni iry'ikuzimu haturuka abazimu. Iyo udashobora gukinga ikuzimu, niyo wasenze ukagira ihumure ariko uwaguteye akugarukaho. Icyo Yesu atanga kugira ngo udahora muri urwo wirukana befo haza baruguru, wirukana baruguru haza bibumoso, wihana kwiba haza gusambana, wirukana gusambana haza umujinya, wirukana umujinya haza uburakari, wirukana uburakari haza kwikinisha, wirukana kwikinisha haza kwivovo. Hari abantu bahora mu rugo dondi dondi, kuwa mbere abyukana igipfunyika cy'ibyaha, kuwa kabiri byagarutse, kandi kuwa gatatu sinzi iyo biturutse. Umuntu yananirwa kubinesha ngo mumenye ko dutuye mu isi ya kaga, ngo n'intungane bwira icumuye karindwi, naho ntabwo agira ubutware bwo gukinga amarembo yahe ikuzimu. Ikimpagurukije ni uko Data afite umugambi ku iri teraniro, akawugira no ku isi yose, kugira ngo atange abamwemeye bose bakizera izina rye. Yabahaye iki? Ndamukunda cyane. Ayatinya kuguha imodoka kugira ngo abazimu batayigutwikiraho, akamanza kuguha ubushobozi bubuza abazimu kuyigutwikiraho. Ajya atinda kuguha umugabo kugira ngo abazimu batazamukwicisha, akabanza kuguha ubushobozi bushoboye kuresisita imbere y'umutware. Ajya atinya kuguha botike ngo abazimu batazayikweserezaho hejuru, ugatangiza miliyoni ijana ugahera kuri mageragere uzira amadeni menshi, ahubwo akavuga ngo njyewe icyo ntanga cya mbere abanyemeye bose, ikintu manza kubaha n'ubushobozi. Kwa Data dufite ubutware, kandi dufite n'iki? N'ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye uko yayaduhaye ngo kumusarara haturuka. Ariko haleluya, ntabwo ndi kubumva. Haleluya. Wahisemo nabi niba utarabanje gusaba ubushobozi. Ibyo uhabwa byose abakurusha ubushobozi bazabikuryana. Ahubwo icyo Data abanza kuguha, angirira ubuntu nawe akugirira ubuntu, akuntera iki? Ubushobozi. Uyu munsi ndavuga ubushobozi, nishaka mvuga ubushobozi inshuro ijana n'icyari. Ariko Yesu afite ubushobozi, kandi atanga ubushobozi, kandi abamwemeye bose nabo abaha ubushobozi. Kimwe mu bidutandukanya ku isi n'ubushobozi.
ubu hari umuntu ufite ijambo ry'Imana utagira ubushobozi bwo kurivuga, hari n'ubyara abana akabura ubushobozi bwo kubarera. Niyo mpamvu data we atanga ubushobozi. Natinze kwinjira mu cyigisho kugira ngo abantu bamanze baberete ba kera baravuga ngo soyez attentif ngo mwitegure noneho mvuke noneho kamvuga icyo data yantumye. Mwama dufashe kandi atugire neza. Wasenga wagira ute utagira ubushobozi bufunga amarembo y'ikuzimu bazongera. Wasenga ine ugasenga n'itanu ukirukana abadayimoni utagira imbaraga zikinga ikuzimu bazongera. Wakwiha guseka ugaseka amenyo yose akagaragara utagira imfunguzo zikinga ikuzimu uzongera urakare. Watura ugatura nakukenyereyeho utagira imfunguzo zikinga ikuzimu abazimu bazanaza wongera uryikomezeho. Waramya ugahimbaza ukabyina utagira ubushobozi bukinga ikuzimu uzakubitirwaho wabyiniye. Icyo data ashaka ni ukugira ngo aguhe imbaraga n'ubushobozi muri mwemuretse tuganire muragera mu kanya. Ariko haleluya, ntabwo mbumva. Haleluya, dufite miliyoni z'abantu ku isi batunze ibyo batarya, kabona imbaraga zigura isukari akabura ubushobozi bwo kuyinywa, indwara ikamubwira ngo yicuruze ariko ntuzasomaho, akagira amadepo y'amavuta ariko uyu mugome nawe nyuma akavuga yacuruza ariko ibikaranze mbiguciyeho. Iyi pfo ni ukubateye iyi nabarakare hararakaye barasizoye. Data yakoze aratabara yabantumyeho ngo ashingiye ku bituruka iyi hasi arabaha ubushobozi akumpera ubushobozi. Ababishoboye mumvugire ngo amen. Ye, urakoze cyane mwa. Uwitwa Yosefu suko yagize ibitero bike ariko yafite ubushobozi bwo kubaho ku isi bakingura amarembo y'ikuzimu. Iyi akinga bene se bakingura amarembo y'ikuzimu ngo apfe ariko bagasanga afite ubushobozi bukinga aho bakinguye ngo ashe, baramugurisha ngo wenda yapfa wiriwe mwisharanye ngo baguhize kenshi ariko ntibagire imfunguzo zikingura ikuzimu. Nicyo gituma bakunaniwe. Ukinga ntihagire ukingura, yakingura ntihagire ukinga. Yakuntumyeho ngo ashaka kuguha iki? Ubushobozi. Ufite byinshi byo kuvuga, ndi kubyumva mu matwi. Ufite byinshi byo kuvuga. Nkanjye nakomera nte, nkanjye nakwamamara nte. Igituma utamamara ni ikuzimu, igituma wamamara ni mu ijuru. Urakinga ikuzimu baceceke, urakingura ijuru rikugezaho ryavuze ibintu n'ibide ushaka kugira amasengesho n'amasezerano aruta y'ubutaka. Ubutaka bufite isezerano ryinshi, kweraho ibintu byose byo ku isi bwarasezeranijwe, ariko kuko butagira ubushobozi barabuhingagura bagahingamo ibyo bashatse bakubakaho ibyo ntibwinyagambura. Imana irambiwe agatobero k'abantu bavuganye n'Imana, irashaka kubaha ubushobozi kugira ngo iyavuganye namwe, iyakoranye namwe, iyaguhamagaye, iyagutoranije, irashaka kuguha ubushobozi, ikaguha ubutware, ikaguha imbaraga. Abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye iki? Ubushobozi. Uyu munsi Imana ikumpera ubushobozi.
wendi firiti yihorere ariko iguha ubushobozi wendi urara utari inkoko ariko ufite puissance spirituelle ufite ubushobozi uhabwa n'umwuka wera dore umva umva uko yavuze dore mbabwire ejo utagwa ku giti nta masengesho akuraho ibi bigeragezo byose ufite uzabona niyo waba hano nabwo bakunegura ngo ntutahe ahubwo dore inama nkugiriye ijuru hari icyo ryateguye kandi hahirwa abafite muri bo inzira z'igisiyoni iyo bageze mu gikombe bafite ubushobozi bwo kugihindura amasoko abo bafite ubushobozi benabo bafite ubushobozi bwo kurya ikintu cyica ntabwo yambwiye ngo abarozi bakuyeho arega nayo yabihemutse kuko bazakizwa ejo abarozi bagomba kubaho bazihanesha barabaho ahubwo iguha ubushobozi bwo kurya icyo baguhaye ariko ntishyigira icyo kigutwara birashoboka ntibishoboka itanga ubushobozi ikumpera ubushobozi utise ko mfite abanzi benshi ntabwo ari uko yantumye ngo ibamazeho irabarekeraho ahubwo iguha ubushobozi bwo kubabanaho ubakomerane ubakurane ubazamukane kugeza igihe bazamenya ko Imana yaguhaye iki ubushobozi have akariro gake na feri have batakwandikira nabwo yantumye ngo uriye mugabo wakurembeje mukuyeho wazabona undi he nubundi niwe ho wamusanze wawe iraguha ubushobozi bwo kubana nawe ikumpera imbaraga kugira ubwo umutware wawe avuze ngo menye neza ko Imana wasenze ari Imana utamuvuye mu maso umuriho abumva bishoboka bavuge ngo amen hari umukobwa undebye hari yaravuga ngo ibyo birashoboka uretse nawe n'uruyukira ufite ubushobozi bwo kuja guhaha rutajanye n'umuntu rukagaruka ku muzinga ntawe rubajije ngo iwacu ni kandi rufite akajisho gatoya ntabwo ari wehe Imana yananiwe ifite ubushobozi bwarahirenze igira ubwibushira no mu bisimba uyu Yesu bavuze afite ubushobozi bwo gushira mu mbwa imbwa ikamenya aho intama iri ntawayirangiye ukagenda ugafata intama yapfuye ukayishyira mu mwobo imbwa igahagarara hano yakoresha izuru ryayo umwuka uyirimo ukayibwira ngo hari aho bayitabye ngwino ndahakwereka bayitebye idahari ako kantu yagahaye Imana ngo kayitunge ntabwo ari twe yareka abamwemeye bose ubwo bushobozi n'ubw'imbwa twebwe dufite ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ntabwo isi mwayishobora Imana itabahaye ubushobozi uti nzitonda wakwitonda wageraho ugasaba ntawakwitonda bakubitaha wita ugira ucya batahora junjamye useka bati igihora cyanitse amenyo wihuta bati yarasaze witonda batarimo kode ubyina ngo abayataye umutwe useka ngo nukurata amenyo ujana n'umutware ngo wabaye inganzwa umusiga inyuma ngo waramutaye ntabwo wabibona usabwa ubushobozi Imana yabantu myongo iramanura ubushobozi iguha ubushobozi bwo kubinyuramo ndi kukubesha rikize urabyara umwe bati kagiye iriya kandi urabyara benshi batasimbuye inkoko urabuje gutura bati yabuze ababiha urabudatuye
batafite impiri mu mufuka uraba wubatse etaje bati nubwo yubatse iriya nyina we ntagira akararo uraba wubakiye mama umugore ati cyarantaye gisanga ntabwo washobora isi keretse kuguha ubushobozi bwo kugenda urabinyuramo kagenda urabinyuramo gusa imana ikumpera ubushobozi rata abahari muvuge ngo amen ikumpera ubushobozi ntabwo mbumva neza muravugira ngo amen Niki cyatumye Moredekayi? Niki cyatumye Moredekayi avuga ati ngiyewe ngiye kwizerera ku irembo? Bati Moredekayi kudasenga. Bati Moredekayi kudasenga. Atari ko mwe muransetsa. Hamani ntakizwa. Hamani ntafashwa. Uko ntutse nimfata itatu. Nzagwa ruhabwe. Ngiye kumwizerana kugeza igihe azamenyera ko mfite ubutware bwo kubaho kandi ari kumpi hari ikindi aja kwirotruva Moredekayi yamusimbuye atamupfukamiye kandi adakubise amarira avuga ati nzi ko umucunguzi niki cyatumye yoba anesha yari afite ubushobozi bwo kubaho kandi yaboze uruhu ruboze ari kugenda rwaboze bamubwira ngo ariko nubwo usenga ngo waboze kabwira ngo uruhu rwanjye ni rumara ko nge nzareba ima umugore atari kuransetsa waboze se yari afite resistance ku buryo abaho n'umugore yamwanze umugore avuga ngo ngiye kwishakira undi yo baravuga ngo mushake uzasanga nkiri Nge mfite ubushobozi bwo kubaho naboze, mfite ubushobozi bwo kubaho bantuka, mfite ubushobozi bwo kubaho bankwena, mfite ubushobozi bwo kubaho bahanura ibibi, mfite ubushobozi bwo kubaho banciraho imigani. Mfite iki ubushobozi? Kugeza ubwo Imana ibabwiti rero ibintu mwavuze narabyumvaga, buri wese amushira ibipfizi ibipfizi, yo baravuga ati ngaho reba. Ko batazanya amande kuko bamvuze nabi mwebwe icyo mupfa ni imana niyo igiye guca amande bakuvuze nabi isanga waguye nicyo nicyo igiye kugira ngo ikuzamure igushire hejuru y'abakugambaniye isanga kawaragiye muhira ngo birantampiye ndikende bwira uwo mwiciranye ngo iraguha ubushobozi bubakurana bubakomezana Komba kunze mwavuga ngo amen. Amen. Ndabishimiye cyane. Amen. Ndabanezerewe. Amen. Ibampera ubushobozi. Wenda mutahe namaguru ariko mufite ubushobozi. Ubu mfite ubushobozi bwo kurara hanze. Ndasenga bugacyo. Singwara umusonga kandi. Mfite ubushobozi. Ariko haleluya. Bwo kugenda ibirometero 30. Imitsi ntindye hajya kuvuga ubutumwa mbona moto ntazibona ibyo birareba abamotari mba nasisuye nati mfite ariko haleluya mfite ubushobozi bwo gukomerera muri gishwati ngatuye no ku kinyoni ngakomerera gishwati Naba njyamye nkumva padira aravuza ubushize narahakomereye padira hanyuza ati uyu mugabo muzamuha umugezi ndahakomerera leta y'umwe hageze ati uyu mugabo muzamuha umuriro ndahakomerera umugabo hanyuza ati uyu muzamuhe televiziyo ndahakomerera byo kumbwira ngo utuye mu cyaro mfite ubushobozi bwo kuhakomerera utura ku gishushu ntura gishwati ucuranga ncuranga ukora ku gikuta ngora ku gikuta utebeza ntebeza uhanagura mpanagura wuzura umwuka wuzura kugeza igihe uwiteka azafugira ati bibyo ubwiriza mbwiriza upfunuka muri vewe witi mfunuka mu giwo Ariko tuvuga Yesu kimwe
uzana ituro ndizana ubaka urusengero ndwubaka uzana karima k'igikoni nkazana urya ifiriti ubyibuha ngibijumba mbyibuha urya sote nibyo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye iki ubushobozi arabufite cyane urakoze mwa jamais de l'Afrique mais de l'Amérique ntiriba ubushobozi bw'Imana ni kimwe uja kuri cyano njya kuri cyano uvuga Yesu mvuga Yesu ujyari burayi namaguru ngeri burayi kuri cyano ujya Colorado kurangura ngera Colorado ngejeje yo Yesu ucuruza ujyarayo wunguka nanjya biburayi ucuruza wunguka ijana abiburayi bampa ijana nivute nikuvute ugomba kumenya ko kwa Yesu dufite iki ubutware tukagira n'iki n'ubushobozi utagira ngo n'ubu napfa kuraraho mbonye rekada nihagararaho nakomeye nerekana ko Yesu ari umwami sinanarira no muzandagaswi kandi ngomba kwerekana ko Yesu ari umwami uhagura ingoko wenda mpagura ibitunguru ariko duhurira muri hoteli zingana gatanu kuri gatanu nkwereke ko abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye iki ubushobozi bwo kuba abana b'Imana nta mupaka nta frontiere abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'iki iby'ubutwa ucuranga uvuga uti wera nanjye ntibazaba bari mu mwuka uzana ibyawe nzana ibyanjye tukazahurira kwa jambo abawe batsinda nanjye abanjye batsinda uja kuri beka njya mu masengesho uwawahurira n'uwanjye muri niraki abaye yabantu mweho arabaho ubushobozi kamvuga abantu 10 yahaye ubushobozi maze twicara yabwiye Yosefu ngo uzakomera baravuga ngo uzabakomera ute uzabakomera nute ko bari iwabo iramubwira ngo nguhaye ubushobozi bwo gutegeka no mu gihugu kitari cyanyu urakoze mwa bazamuka zamuka basenga asenga biga yiga kugeza igihe umwabarakata umwabamudugudugi Yosefu akaba yabaye uwa kagari undi akaba meya Yosefu akaba yabaye depite undi akaba depite Yosefu akaba yabaye minisitiri baturabivana hatabamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi nta bindi tukomeje urugendo ubushobozi bwakoze ageze mu nzu y'imbohe bene igihugu bose habura n'umwe ufite ubwo bushobozi igihugu cyose haburamo n'umwe ufite kwako kandi basanga ni Yosefu uvuga afite gusa ko kumenya iby'undi yarose mutari muri kumwe abako niko nibarasezera umwami aravuga ngo tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu ufite ubushobozi saa yine bari bamugeretseho umugore ngo yamufashe kindi kigihe uwo mugore yari ari kumubwira ati bagu protocole neza saa cyenda ari kuvuga ati ngewe Yosefu ndahiriye iki gihugu ko nzatunganya imirimo ishize kandi ko nzaharanira ibyagirira abantu akamaro biro mwicaranye ngo atahavuka uretse ubushobozi yahawe n'Imana
wimbwira ngo uri muri geto izo geto zishaka zikugeture mu ijuru hari imana ivana muri geto irahari ntayihari irahari kuki mupfobye ubushobozi bw'imana n'ubushobozi bufata umuntu wikoreye umupfu bufata umuntu wikoreye umupfu bakamubwira ngo uwo mupfu musubize mu rugo shobozi se mvuge gwiki wari ugiye gushingura bakakubwira ngo uganye he madame uti yapfuye ati subira mu rugo tese umure isanduku ndayishira hataba yikoreye bayicuri wa weho cura umuntu muzima muyihuwa yibaje chama umvugire ngo afite ubushobozi baba uyu mwami wacu afite iki afite ubushobozi n'ubushobozi bufata umupfakazi witwa Rusi akaza guhumba ikamubwira ngo wibi uzabitunga byose akavuga ngo bizanyura ikavuga ngo mfite ubushobozi bwo kugira umutware waho uri guhumba akarara arahumba esho akahashakira ifite ubushobozi ubwo mutabyumvishe kanje ha ifite ubushobozi bwo guteretera Rusi umugabo amubwi umujyami ruhande nje ndamuguteretera Bowazi atapanze ubukwe Bowazi ntiyigeze aje kurambagiza iravuze ngo umutamurambagiza uzanamura uzanamutunga kuko nje nkunda Rusi ntabwo Bowazi yigeze ashyira mikote ngo avuge ngo je t'aime iyo mana yabwiye Rusi ngo bakukunda batagukunda njye mfite ubushobozi bwo kuku subwo mwa muri muyahe afite iki ntabwo ndi kubumva afite iki bwo gufata uri guhumba gashakira mwugo rugo abamwimaga hahumba bagasigara baracaye inshu ubwo mutabyumvishe kamvuga ibintu afite ubushobozi bwo gufata igisambo cyakatiwe cyakatiwe zero afite ubushobozi bwo gufata igisambo cyaraye kiri ngwe bakagikatira zero Yesu ahahagaze tagira ngo wakoze ibyaha byinshi byose ukoraga ni ibihe weho kwa rudusa ni ibyaha wo uzi ibyaha weho wari wagambanira Yesu wari wamubamba se wari wamutera namawe tsutwo twiyo hijya urizi se bakavuga ngo dushingiye ko wibye henshi ukatiwe zero icya kabiri unarabambwa afite ubushobozi Yesu akakibwira ngo niba kubamba ngaye yewe turarana muri paradiso ariko mwe muretse amashimo ye muyihoreye rero ikintu cyaraye kiriba kigataha i Yerusalemu ubu kiriyo nta muntu wajuriye ngo bagifunguye kare nta muntu wavuze ngo gisize dosiye cyaravuze kiti noneho nasinye ravuze mfite ubushobozi bwo gusinyura ibyo bakusingiyeho byose wowe uzaje muri pro ni mu bishobora mumvugire ngo amen abamarayika babona kirashe ngwino cyaraye kiriba baravuga ati tambuka ati cyara ati soma nawe ku mazi umenye ko Yesu agira neza gwira uwo mwicaranye ngo ubukiriyo ubukikiza gute kiriyo nta turo nta nibature nta zimano nta bwakeye nta korari nta sente n'ubushobozi Yesu afite bwo guhindura abantu ibyaremwe akumera ubushobozi ukumura hamwese yabagira bere ntihagira ujuju nabo watuturi hanze yakubabarira bataha bakavuga ngo wadututse ukababwira uti imbabazi z'Imana
ntabwo muza aho twahuriye n'Imana. Afite ubushobozi ariko haleluya. Ntabwo ari ubushobozi nk'ubwo urukukuri. Afite ubushobozi bwo kuduha vayo vayo we. Agafata umuntu nk'uyu, agafata umuntu nk'uyu ati nkurikira, atunjanye ati ngiye kugushingira ku mwami. Kumwami afite umugore ati aravayo njyewe naragukunze. Afite ubushobozi ntabwo agira. Abumva bufite mushire hejuru akaza akagera kwa Vashiti. Ko mbakunze mwamvugira ngo amen. Akabaza Esiteri ngo wumva washakira he? Kavuga ngo numva nashakira ibwami. Imana ikamubwira ngo mbirimo. Vashiti aragwikuramo, weho ihagararire usenge utuze. Iyo misiyo ni njuri kuyikora, ayikora bucece kandi. Ihangano ntise ihangano uhaguruke gana haraguru gato ngaho ngurikira we. Akazenguruka avuga ati ariko mwana nzashaka mubwira ati mvuko mvuganye na uzaba umugore w'umwana. Kumwami afite umugore ati nzabi nzabakenyuruza vayo. Kamuzana ati ngaho icara ahangaha ariho uzi. Basaza bafashiti bose ryagira ujurira ngo mushiki wacu yavuye mu rugo. Nzakenyuruza abana. Afite ubushobozi bwo gukenyuruza abakenyeye, wowe ukagira ute ugakenyera. Mu muntera icyubahiro afite ubushobozi. Bwira uwo mwicaranye ngo amukuye abukuye. Ubushobozi agira ute abukuye. Mubwire ngo Imana iguhe ubushobozi. Mani guha ubutwari guhe n'ubushobozi bwo kujya. Abumva bishoboka bahaguruka batara. Haleluya. Afite ubushobozi. Afite ubushobozi. Afite ubushobozi. Haleluya. Afite ubushobozi. Mushumba afite ubushobozi. Guko wavukira imasisi akaguha itorero hano nta n'icyangombwa cyaswe gihari. Kavuga hayobore akajya gutegura mu mahanga, wehe ukagira ngo ni Calvary ya hano gusa. Akaguterura akajya kujyana na Colorado akabwira abatuyeyo ngo mukenyurure uwo nkengeje yaje bagakenyura akagenda. Tugiye gusenga hakora ubushobozi bw'Imana. Ubwawe bwananiwe hakora ubushobozi bw'Imana. Ibibazo ufite hakora ubushobozi bw'Imana. Amashuri afite ubushobozi bwo gufata uwo gushingiye igiti akakimushiraho, kandi ari weho yari yagishingiye akakimushiraho. Nimutabyumva ndavuga n'akana. Afite ubushobozi bwo kugusetsa waraye urarira ukamenya ko ari umwami uvuga bikaba. Afite ubushobozi bwo kukubeshaho n'abavutse buno bakazasanga ugihari avuze ngo nzaguha kurama. Gira uwo mwicaranye ngo haracyakora abantu n'abantu bagikora ntihari hakora ubushobozi bw'Imana. Haraca ubushobozi bw'i yaharutse gusanga umuhungu wacu witwa Petero ufunzwe amufungura batamugemuriye. Nta gutereta aramufungura. Ko mbakunze mwamvugira ngo amena. Nimunyemerera turasaba Imana iduhe ubushobozi. Basengera nka hano bavuga bati Imana uri Imana iragenda ija mu nzu y'imbohe
ifata abahungu 16 irabicaza kimwicara tambuki irabufite ntabwo ifite iyi musenga ifite ubushobozi burakora ntabwo bukora wihaye ngo ntubyara ifite ubushobozi bwo gufata marika muterinda atararanye n'umugabo ibyo wihaye maze ndi nangwa nawe ufite umugabo yo yamufashe ku ngufu kibayifunga kandi imuraza atabishaka arasama ashaka iyo azayikurira y'agasore kagiye kumubenga ifite ubushobozi bwo kugarura bakubenze iramubwira ngo nutamurongora nzagukura ku isi ndafashijwe cyane ifite ubushobozi bwo gukubita hahaguruka agahungu kitwa Herode kati mwica Yesu na nyina ibwira Mariti buhunze nkwereke ibahisha hirya y'umwenda igati kururushe ibwira Yesu iti hunguka misiyo ndazirangije akari kaguciriye umurongo nanje ndahaguciriye bashanga inyo zirahagaze ifite ubushobozi bwo gufata umuntu wasuzuguye Imana ikamujyana kuri Shankiyene yafashe umwami aramubwira ngo ugiye kujya ibyatsi kugira ngo uzubahe inzu y'Imana ararisha kajaririrwa aravuga ngo ma bati kuri kurisha ati niko Imana yabishatse ifite ubushobozi bukomeye nimuyiharire icyo cyubahiro cyayo bwira uwo mwicaranye ngo nibwo bugiye gukora muhaguruke hakora ubwo bushobozi bw'Imana mwihangane muhaguruke hakora ubwo bushobozi bw'Imana mwayimpera icyubahiro hakora iki ku kibazo cyawe hakora iki ku ngorane zawe hakora iki ku biguhiga hakora iki ku bikurwanya hakora iki mu kazi kawe hakora iki mu gukizwa kwawe hakora iki mu rugendo rwawe hakora iki kuri iri torero hakora iki mu bukwe bwawe hakora iki mu manza zawe hakora iki abana bawe ku ishuri hakora iki ubushobozi bw'Imana Sima Fisama Aradashira Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa Duhimbarage, dutumbagire, dutumbagire